reka mere kuyo mu Rwanda ya KNC buriya Gasogi United ni ikipe yabayeho KNC afite target yo kwigira ikipe ikomeye bien sûr itwara ibikombe ihatana ariko anayikora ari ikipe ya business aravuga ati nk'umucuruzi iyi kipe izamfasha kubona sponsorship ku rwego rwo hejuru y'ubwayo izagera ahantu yitunga ariko izanashobora no kumenyekanisha n'igitangazamakuru cyanjye ku buryo mu mibare yaravuga ngo okay ninjya gusaba isoko havuga ni nzakwamamariza muri Gasogi no muri Radiant TV 1 byomba kabijyanishanya kuko ni businesses bizazamura amahirwe menshi yo guhabwa iryo soko ndetse Gasogi byaranakunze yabonye amafaranga y'umujyi wa Kigali miliyoni 100 bamuha buri mwaka nubwo adagije gutunga ikipe ariko yayabonye ababwiye atoke nzajya namamaza ibikorwa by'umujyi wa Kigali muri Gasogi ariko no kuri radio na televiziyo ibyo mushaka gutambutsa nk'ubutumwa nk'umujyi wa Kigali muzajya mubitambutsa umva ko yamufashaga gucuruza n'indi business yarasangana ni nako bikimeze KNC rero yashoye amafaranga menshi muri Gasogi kugura abakinnyi bahenze kugira ngo ikipe igaragare itware ibikombe ije hejuru uko iba popira uko irushaho kugera abakunzi benshi niko byari kumworohera kuzajya abona n'amasoko yo kwamamaza haro yagiye abona yama kampani atandukanye ariko wenda adakomeye cyane navuga ko igikorwa kinini cyarimo amafaranga na amafaranga miliyoni 100 z'umujyi wa Kigali andi mafaranga yari entrance fees aya mafaranga ava ku bibuga agashyushya match ya Rayo agashyushya match ya APR you know akabona amafaranga n'izindi nkeya zitandukanye muri rusange abenshi bahuriza rero kuko KNC yaragize ikibazo ngo cy'ubushobozi akabona ibyo ashora muri Gasogi bitangana n'ibyo yunguka cyangwa se uko yabitekerezaga akora icyo bita wenda business modo ya Gasogi uko yayubatse nuko bimvaga izagenerating amafaranga donc ni gute Gasogi bayeho ni gute izacuruza n'iki Gasogi zabyara wenda uko yabitekerezaga ngo siko byagenze amafaranga arabura ibijyanye nibyo yavuze bine bitumye agiye kwikora mu kicuro cy'ambere nicyo cy'ubushobozi cyangwa cy'amafaranga kirimo ndaza kubisobanura nshaka kugera ku cyo nshaka kuvuga yaravuze ati Gasogi impamvu nyikuye mu kicuro cy'ambere ibintu biba muri championnat y'u Rwanda by'umwanda niko yabyise ubwo ni amanyanga ni amafuti ni ukwibwa gusifurirwa nabi cyane nicyo yatinzeho noneho yabikorerwa ya kritika imisifurire none ngo bakarenga bakanamuhana kandi ari we wagiriwe nabi urumva icyo kintu cyakira imo injustice nkuko bivuga niba ikipe yange isifuriwe nabi nkavuga ni umusifuzi kanaka yatwibye kandi bikabije cyane Ferwafa nta kazi muri gukora mukwiye kuganira n'aba basifuzi mugashyira ibintu ku murongo hanyuma bakaguhamagara bakaguhanira ngo amagambo watangaje yego si meza ariko ntibahantu wakwibye narumva ko byaba ari akarengane wenda ashobora guhanirwa amagambo mabi yavuze ariko nawe uwamurenganyije cyangwa umusifuriye nabi byagaragara ko kuko yabikoze nkana cyangwa se yabikoze nabi nawe akahanwa aravuga ati ibaza abantu baguhana bakabyigamba kandi ari bo abanyamafuti ati kuki bo batabanza ngo bihane niba ari abo basifuzi niba barabo muri Ferwafa ariko murebe timing yari cyo nshaka gutindaho KNC kuvuga ngo ku ikipe mu kicuro cya mbere ashingiye ku bintu bine yavuze ngo atakwihanganira yavuze ati ubwo yari kuri telefone na radio Rwanda tuganira mu rugo rw'imikino yaravuze ngo niba ikipe ishobora gutuma psychologically numva ntameze neza mu buryo bwanjye bw'imitekerereze mu mutwe uko niyumva ebana nkagira stress ngatuma umutwe nkababara nkarakara tibyo ni ikibazo at emotionally mu maranga mutima yange nk'umuntu mwumva mfite
ukuntu gasogi ituma numva nkomeretse mbabaye mbabajwe numva ngiye kuremu numva you know ati ni kibazo gikomeye cyane ati byo ntibihagije ati gasogi yaranyangije cyanyangirije imibanire yanjye n'abandi bantu socially socially shaka kuvuga iki iyo umuntu akoze nabi akamunenga ubwo umuntu nahinda kumwanzi we birumvikana iyo krititse Ferwafa abakoramo birumvikana niba mwishimye iyo wenda krititse ministeri bitagenda abakoramo niba mwishimye iyo krititse andi makipe wenda ibikintu abayobora niba mwishimye socially mu buryo bw'imibanire mibanire ya Kensi n'abandi bantu ati yagiza amagatotsi kubera ikipe icyakane yaravuze ati financially ati ibi bintu bikorera ikintu kimwe urukundo rw'umupira w'amaguru gusa ati nta yindi nyungu iyo ariyo yose atawo gusanga ushora cyane gasogi ibiri muri enja miliyoni nka 330 gutye ntago zagera muri 400 wenda ariko ugiye ubara na business ze zindi akoresha sometimes azi ayahaye gasogi facture na miliyoni 500 zagera ndashaka kuvuga kwikorera PR ace kuri Radio and TV 1 ibyo nubwo atazana wenda facture ngo abishyuze ariko na amafaranga menshi tekereza abandi bantu kinisi yamamariza amafaranga bamuha iya baze wenda nk'abakinnyi swate batsinze ariko amazi banyweye bagiye kuyafata ku kabarike na amafaranga wenda agiye kubakira ku kabarike na amafaranga wenda ibyo ntabibara n'umwanya we nawo na yandi mafaranga avuze ngo ngiye kwihemba nkakensaga batu umwanya mpagasoge mukoresha ikindi kintu nabwo na amafaranga zajya no muri miliyoni 500 ugiye ubara umwanya n'izindi business ze agenda ashyiramo gasoge wenda amafaranga nari mvuze atagera miliyoni 400 na amafaranga nyine arekura agashora nyine kugura imyenda kugura abakinnyi kugura isansi batware mu modoka bino kwishyura ibintu nk'ibyo byose namwe muzi ibyo ngibyo muri ayo simbara ko arengeje sponsorship ya miliyoni 150 no twabara miliyoni 350 umva ko 200 zigomba kuva mu mafaranga yinjira kubibuga wenda naye bwite yongeraho tutibagiwe na za services zindi nari maze kuvuga yongeraho kuko urumva wabarisha na z'umujyi wa Kigali abane ntibarenza senkana abandi bafatanye ibikorwa afite ubwo urumva nizarenga 150 zaba sponsor ayandi miliyoni nka 200 niyagenda ashaka kubibuga uko yakiriye match n'ibindi mbara ko adashobora kuyabona ko match ikomeye yo mu Rwanda yinjije menshi kensi yakwinjiza nka miliyoni 20 ntago yabona match zirenze ebyiri muri sezo zimuha wenda tuvuga miliyoni 40 izindi hinjira miliyoni imwe n'igice eshatu byakabije haboneka amafaranga make kandi mwibuke se bakira match zingana match 15 za champion kuko urumva niba ari fazane na fazane turu yakira 15 none akakira 15 nibyo biba byizewe ibi ayo amafaranga miliyoni 200 ntago yaboneka rwose rero nawe birumvikana ko afatamo akongeraho yagafite na resume integre babana bamufasha gutanga amaprime y'abakinnyi babantu bishyize hamwe bakunda gasogi cyane bamwunganira ibyo ni nabyiza ariko nubwo yabashoramo amafaranga kikamunaniza nacyo abivuze ryari ibi bintu Kensi umukuru w'igihugu nyuma yo kugaruka ku cyatumye atagaruka kuri stade nicyo gihe cyiza nyuma gato yahisabwa kosheshe gasoge mu byukuri byo kwangwa aribwe kuri match ya AS Kigali ntababeshye ni ibintu biri soft bitatu musesa equipe iyo uje kubanga umuntu nawe yahera afata icyemezo ushyira ku munzani ese yimwe penalty yagaragara ese yatewe penalty yayibujijwe uko bisobanura aravuga ati twimwe twavantage umusifuzi yadukasirizagamo hagati mu kibuga ibintu nk'ibyo yego ariko arabizi ko bibaho si ubwa mbere bimubaho nubwo ntabishyigikira ngo mvuge ngo kuba atari ubwa mbere ngo niyo mpamvu atasesa ekipe oya simbishyigikiye sinshyigikiye ko umusifuzi yiba niyo mpamvu uwo mwanda nanjye ntawemera yaba ari uko Kensi abivuga n'umukuru w'igihugu yabigarutseho rwose 100% nta muntu wo kubyishimira
noneho iyo umukuru w'igihugu agwaye message nki akakubwira ngo ibi bintu byatumye ntazongera kuza ku kibuga kubera akavuga ati kwihuza n'ibi bintu kwisanisha n'ibi bintu biri mu ruswa bikabamo amarozi bikabamo ibintu bijyanye n'abantu kutabazwa inshingano ibyo bakora ibi bintu ntago nge nakoyasosiya nabyo nk'umukuru w'igihugu kandi mwibuke kera yigeze kubivugaho nano arabati ntacyo ntakoze nagiriye inama narafashije nabaye hafi y'abantu ndaberekera ndabwa nyaboneka mukora ibi bintu bijye ku murongo agaruka kongera uburyo rutomiri yagiye watujyanye muri kane birumvikana akagenda kubera yuko eseze umukuru w'igihugu arabwira ati rwose abantu nje barananiza abanyivangira mu kazi urabwira ntibumva umukuru w'igihugu yarabyumvaga ko ari ingorane kandi yari n'umuntu nyine nawe umugabo nyine rutomiri w'amahame asezera ko umukuru w'igihugu arigendera burya twibeshya ko yirukanwa rutomiri ariko oya yasezeye umukuru w'igihugu aravuga ati mu cyubahiro rwose nkugomba mwampaye amahirwe tunagerana ku bihe byiza tujyana mu gikombe cy'Afurika ariko aba bantu dukorana barananiza urumva umupira urimo amanyanga menshi urimo amakosa menshi kutubaha abatekinisiye ibintu bitari ku murongo ni byinshi sinabigarukaho amarozi indagu ni byinshi namwe murabizi ariko se namwe mbabaze ko Kenneth tumuzi nk'umuntu w'umufighter ko Kenneth tumuzi nk'umuntu wahanganye n'ibintu byinshi bitagenda no mu buzima bw'igihugu akabikorera ubuvugizi yewe bikagera naho inzego nkuru z'igihugu zibyinjiramo bigahinduka murabizi kandi nacyo kintu TV1 na Radio 1 zubakiyeho no gukora ubuvugizi no ku bintu bikomeye cyabindi wanakumva kagera nubwo akatikise noneho ibintu Kenneth avuze ntibimukoraho abana avuze ubu biramugwa amahoro ariko bikarangira nyina ubwo bya bintu ari byo bikosotse Kenneth agakomeza agakora ubu mupira niwo yakorewe ubuvugizi ararwana yandika amabaro ajya inama biranga ijana ku ijana akaza mu question mark bidakuraho ko wa mwandu uhari tutanawushyigikiye ariko twibaza ikibazo kubisanisha timing mukuru w'igihugu akoze iyo comments Kenneth nawe ahise azamura ikintu cyo gusesa agasubi njye ndabibona mu buryo bubiri rero ari nabwo busesenguzi bw'uyu munsi Kenneth uko ameze ashobora kureba icyo bita dalili ibihe ku masteringa the arts of timing ibihe turimo umupira ibyawo bimeze bite karakabata umukuru w'igihugu ibintu yabivuzeho ibintu birazwi ibintu birasobanutse abantu bagomba kugira icyo babikoraho nubwo uwo mwandu hari ariko nanjye ningaragaza ko mfite ibibazo ikipe kubera umwana ngiye kwikuraho uko biri kose hari inzego z'igihugu nkuru zizampamagara zizambaza wenda nemere ko no mwandu hari ariko ibe na opportunity yo kugaragaza ko ikipe yange ifite ibibazo bya mikoro wenda kwisesa bayi bambwira ati reka turebe nka leta ko twagufasha leta yagufasha mu buryo bwinshi dushaka kubwira ati aba bantu barakubera abafatanyabikorwa bazajya baguha amafaranga ariko wikuraho ikipe ikipe yari imaze kugira abakunzi benshi ikipe yahaye abantu akazi kuko ikipe ibifite abantu benshi yakuye mu bushomeri abakora mu ikipe ikipe buriya mwe mubona ngo nabake ikipe ntiyabara abantu byibura 50 barya kubera kwiriho abakinnyi abatoza abaganga bano ba team manager ikipe ntiyashobora kubara abantu 50 nibo bake barya kubera ko hari ikipe twagasoje abo bantu nabo mu gihugu baba bafite abandi bantu nabo batunze nese nk'umuntu ufite abana bane akagera n'umugore umugore ntakora afite n'abana ba ntumva ko amafaranga yagasogi ahisa atuma abandi bantu batanu inyuma barya hari n'abantu usanga imiryango yabo ari minini afasha na ba nyirakuru na ba nyirarume na ba se wabo n'abana bo mu miryango yabo ushobora gusanga ikipe yatunga n'abantu 100
amafaranga ava muri ekipe ibyo rero muri uru Rwanda turimo si ikintu byuka mu gitondo ngo ngikuyeho oya cyo ni mu kibeshye byanga byakunda Kensi yabikoze abara yahubutse igihe cyiza cyo kubivuga nishaka gukuramo ikipe baramamagara bambaze the reason behind none ngaragaza ikibazo yego cy'umwanda icyo kiranazwi si umwihariko we kuko ibintu umukuru w'igihugu avuze nico kintu cy'ambere wakwizera umukuru w'igihugu nakubwira ngo igihugu gifite umutekano ujye uvivura umukuru w'igihugu nakubwira ngo umupira ufite ikibazo akanabidetaye akavuga ati hari ibibazo binibi ujye uvivura kuko niwe muntu wa mbere ufite amakuru mu gihugu kurusha abandi bose inzego zose buri rwego rwagira amakuru arureba ariko birangira bije guhurira iwe kuri ofisiye mu rugwiro birangira byose ariho bihurira bivuga ngo ari ibyo muri polisi ari ibyo mu gisirikare ari ibyo mu mupira ari ibyo mu bucuruzi ari ibyo mu byose bifite uko biza bigahurira muri presidence akaba afite information murana byibuka rwose umukuru w'igihugu atubwira uburyo yari yicaye ari gusoma raporo za polisi abona umudepite wasinze ee niko bigenda amakuru yose aba afite murana byibuka ara ikiganiro yigeze gukora rwose mu gihe mu mwaka ngira ngo ushize aravuga ati ikintu ndashobora kubaho ndafite na makuru information kabisa abazifite none byakongeraho noneho his excellency nk'umuntu wanabaye umusirikare by'umwihariko akora mu ishami ry'ubutasi muri intelligence ikintu kitwa makuru byo icyo cyabagifite kurusha undi muntu wari we wese niba kubwiye ibintu rero ngo birahari biba bihari rero kujya kubisubiramo si ikintu gishya ministeri irabizi Ferwafa irabizi ko umukuru w'igihugu yabitanzeho umurongo rwose si ikintu Kensi yaravumbuye yego yavuze ikintu gisanzwe kizwi kinahari namwe abakurikira umupira mu Rwanda musanzwe mubizi n'indi yobaye ko mu Rwanda mu mupira habamo amaruzi ibyo ntibibaza imyaka koko muri mwe mu bakurikira umupira n'indi yobaye yuko hari ikibazo mu misifurire yego kubisubiramo sinshaka kuvuga ko ari bibi oya kuko ni nabyo bituma bivaho ninde wo mu mupira wo mu Rwanda uyobewe ko mu mupira habamo ibintu bya ruswa ibyo mwese se nimubizi ibyo mwese murabizi umukuru w'igihugu afite wenda detail nyinshi information nyinshi twe tudafite na Kensi nk'umuntu birimo hari andi makuru afite wenda yisumbuye ku yanjye cyangwa yawe ibyo byo nibyo ariko igihe abivugiye haba ikintu gikomeye kuri match AS Kigali koko gifite uburemere bunganye no gusesa ikipe ntagara ibyo igihe abivugiye ni timing ihuye nuko umukuru w'igihugu yabivuzeho Kensi aravuga ati iki ni igihe cyiza cyuko byagize uburemere politikari kuko umukuru w'igihugu yabivuzeho byabaye ibintu bikomeye bifite izindi mbaraga nimbivugaho nanjye nkavuga nk'uwemo ikipe aba inzego z'igihugu zindi zirambaza impamvu none nanjye ngaragaza ibibazo ikipe yanjye ifite bya mikoro n'ibindi bityo dufashwe ikipe yanjye ibone amafaranga komsa dukomeze hari itangazamakuru kimwe nasomye cyandika mu cyongereza cyanditse ngo umugabo witwa Haj Yusuf Mudaheranwa arimo arareba uburyo yafasha Kensi kandi n'inshuti cyane ngo barebe ikintu ikipe yagasoje yagoma mu kicicho cy'ambere ibyo rero mu bigaragara nge ntekereza ko abanyamuryango bashaka kumubwira ati wiyikuramo ubwo niba ari ubuyobozi bwa ligue bakamubwira bati ngwino tuzafatanya ibintu bijye ku murongo ministeri kamubwira swate na ntuzi kamubwira na Ferwafa ariko Kensi ikintu kinini nashaka n'izindi nzego nkuru ziri mu miyoborere y'igihugu kumubaza impamvu akaransa ikibazo akaba ikipe yafashwa kurushaho kandi byarabizi ko amakipe afashwa cyane hari nafashwa amafaranga menshi ibyo nawe waba umwanya mwiza wo kubigira nge ni opinion yanjye niko mbitekereza ariko bidakuraho ko wiwi ibyo avuga bifite ireme bihari ariko hari ikintu karenze yavuze mu gitondo kuri Fine FM uranange nankurikira ibiganiro nkumva umuntu numva akoza analyse nziza inkomye
nkavuga nti iyi ngiyi nange nayigenderaho. Karenzi yatanze urugero rw'ibintu byagiye biba by'imyigaragambyo kera muri secondaire, kera nyine nyuma Jenoside yakorewe abatutsi mu za 1994 mu 2000. Abana bakitora ngo turya nabi ngo bakajya mu muhanda bakisarananga ngo bagiye kwigaragambya. Yatanze urugero rw'abana bo muri Kayonza Modern School bigeze gushaka kuva Kayonza ngo bagiye ku cyicaro cy'intara ngo bagiye kujya i Rwamagana. Avuga ukuntu babaryamishije hasi barabakubita babarebesha mu zuba, kwigaragambya birashira. Yatanze urundi rugero rw'igahini ati barone idasi bigayo, ati abana barigaragambije barya inkoni. Atanga urugero rwa kaminuza, muri kaminuza abana bigaragambya ngo niturye umugati butare ngo udasize breba. Aravuga ati iyo mico abantu bashyizwe ku murongo iracika. Kenshi nubwa kabiri asesa agasoge kuko ku itariki 27 z'ukwa mbere 2022 nabwo yaravuze ngo nyikuyeho ndayisheshe buke nyuma y'iminsi ibiri yisubiraho. Ubu nabwo nyuma y'imyaka ibiri kuri 27 z'ukwa mbere yarayisheshe. Hari abari kuzana indi angle ivuga iti Kenshi ashobora kugenda agiye kuvuga ngo mbona amafaranga mu nzego za leta, atahubwo akahagera kubitwa gasopo ya hatari bakamubwira bati n'undi munsi. Iyo version ya kabiri mfasha nijyanye n'icyo Karenzi yasaga n'ushaka kuvuga ati hari igihe ushaka gusesa ikipe wumva ko ari umutungo wawe bwite kandi iri muri public interest itunze abantu benshi, ati wajya bakakubwira ati n'undi munsi n'undi munsi. Ibyo bintu byo kubyuka mu gitondo ngo kwewe ikintu mukabyuka ngo kwewe ikintu attention. Byombi rero ni versions zishoboka. Gusa ngi cyo mbona nka conclusion. Gasoje ntiri useswe pe. Simba beshe, simba ni kepe seswe. Birashoboka simba irurinzaho tijana ku ijana. Ariko nagiye ndeba umunsi wa mbere ukuntu yabivuzeho. Umunsi wa kabiri ukuntu yabivuzeho. Umunsi wa gatatu kuno ari kubivugaho muribuka avuga ngo twahisheshe nitumara kwandika amabaruwa yaranayanditse amabaruwa rwose yageze muri Ferwafa no muri Ligue ibaruwa zirahari avuga ati abakinnyi turaganira dukora inama tubasezerere n'ibindi byinshi. Muri rusange njyari ikintu kimwe mbona Kenshi nagasoje kugaruka birashoboka yagaruka ariko no kuba abana mureka bakamwe ati ntaribi natarako yarasenyutse kandi yari kipe yatwa bikombe. Iyo version nayo irashoboka ikintu uri wakore inyandiko ukagitanga umva inzego z'igihugu zishobora kwaraza kabataka ubundi. Iyo gasoje ni ibintu byahataye buri abantu bari bafite akazi 50 ntibakabonera handi bakabati muyihorere muyireke isenyuke bakabwira Ligue bati muyireke Ferwafa ikicara ati mukurikiza amategeko ubwo yabyanditse abisaba mubireke igende ntaribi nubwo atarako yenda kese yatandukanye ni agasogi ariko ni kimenyezo nizitwa za Rwanda zarasenyutse harya rwa kureba gatukundi ibi wenda bakabifata nka chantage nkitera bwa bakamwe ati muyireke. Ibyo bintu bibiri birashoboka ariko si cyemezo cya Kenshi wenyine ngo niwe ngo ubivuze ibyo byo ntago ariko mbyemera wa mugana we mbirebere mu idaru bindi binini politically ntago ari cyemezo cye wenyine. Inzego z'igihugu zirabireba zikabifataho umwanzuro zikaba ati okay fine niba uri amafaranga nafashwe ayabone ikipe ikomeza ikinye cyangwa se nimuyireke ariko